mu kiganiro Queen of Hollywood ukurikiye kuri Genesis TV gatatu na karindwi canal please bon après midi bon après midi uyu munsi mbibutsa ko dufite G-Story dufite inkuru yiwatwandikiye nabonye yanditseho nasomye titre namaranga mutima cyangwa urukundo titre nawe bwo nyifite ikibazo ndega sigeze ko arageze ku mwanya w'inkuru so hari ibyo wena navuga ngo love you a long time gukunda umwanya wawe kuvuga ngo mbere yuko ugira ushaka kuva ugira umwanya n'umukunzi wawe bona relationship ubushaka ngo uburi kumwe na wa mukobwa mugendana musohokana muri mufatanye nyine ari hafi buri gihe I can't wait to meet you I can't wait to see you nyere kuko wambaye utwo tuntu twose usanga buri wese atwifuza ariko ugomba kubanza kwiga gukunda umwanya wawe mbere yuko ushaka ko undi muntu aza guha umwanya mu buzima bwe azi ko ari byo iyo mwamenyeranye by example mu buhorasi mwamaze kumenyerana urwa rukundo mutangiye kumenyerana mutangiye kumva ushaka noneho nawe ubwawe abari kuko iyo utazi time yawe biranagoye kuzaho undi muntu time nese ubwo ngubu ntabwo bishobora gutuma noneho bishobora kuzajya gira gihe nkumva nyine arambangamiye kuko ari byanjye namaze kumenyera byanjye ngenyine naryo higomo ngewe ngenyine hoye niba iki subenyeramo kandi byanze bikunze kuba uri wenyine ubwawe bitagukundira ukuvuga ngo iyo umaze gukunda umwanya wawe utuma mugenzi wawe agira agaciro mu mwanya uzamuha nawe mu gihe akeneye umwanya we ukabiha agaciro kuko biragoye ko umuhungu n'umukobwa bakundana uyu munsi turebe muri uno munsi umubwira ngo ukurikije quartier yacu ngo I want my time ndashaka kuba ndi ngenyine ndashaka kwibona meme no muri marriage reka mbavugire biragoye ko nk'umudamu abwira umugabo we ngo nkeneye umwanya wanjye ngenyine kuko dukenera umwanya wacu utumva ari ikibazo ariko mu by'ukuri nta kibazo gihari umugore akeneye kwitekerezaho akeneye kuba yasohoka wenyine akeneye kuba ya time yawe witekerezaho ukareba uvuye he ugeze he urashaka gutuza nta gushaka stress nta gushaka ba wenda kuba abana bahari umugabo nawe uri hehe ugira gutya kuri wenyine iyo wicaye ushaka gufata quiet time yawe wenyine bagwese hari ikibazo cyabaye so iki kintu rero mureke tukitoze kuko kiri muri bimwe byadufasha kubana neza na mugenzi wacu no kubaka ya goal y'ubuzima twifuza kugeraho kuko mu gihe utigirira umwanya biragoye kuzana uha abandi bantu niho cyagiye usanga ari wa muntu no muri cyagiye cy'ishuti ngira ngo niho hahandi twakahereye gutangira kwiga kugira umwanya ko uva wenda by example mu kazi inshuti twagiye mu rugo baragushaka nyine ugasanga nta mwanya wawe ufite kuko ntekereza ko wa mwanya byaba ari na sawa kuko nk'icyo gihe wakunze umwanya wawe biba bisa nko kwikunda kwikunda biragenda uko babijyana bikaba bisa nko gukunda usanga wavanze par exemple bavuze ngo ngiye kwiha umwanya wanjye ukasanga wawuvanzemo n'ibindi bintu wenda ngiye ndashaka umwanya wo kujya kwitaho umwanya wawe ni nko kuvuga ngo ni kwicara ahantu ushobora kujya ahantu biterwa n'umuntu nta kintu gukorana umuntu uya biterwa n'umuntu aha ngaha ntabwo turi buvuge umuntu umwanya aza gufata icyo agomba gukoramo kuko twese turatandukanye nshobora ngiye gufata iyo quiet time yanjye wenda nkicara ngenyine nkasoma igitabo cyangwa se ngasohoka nshobora kandi time ni inyivuga mutagira ngo wenda ni limite y'iminota ingahe ushobora gufata a long time ugafata n'icyumweru n'icyumweru cyashoboka bitewe n'icyo ushaka kureba dufate ushaka kwisuzuma nk'umuntu wenda uri marie wamara umwanya ungana icyo ushaka kwisuzuma wenyine kuko niba uri marie hari inshingano izo nshingano ufite ugomba kuzibamo 100% inshingano yo kurera 100% inshingano yo kuba umugore 100% kuko ibyo bintu bibiri biratandukanye inshingano yo gukorera urugo 100% ubwo ni urugo habitation ibikenewe byose wagera mu kazi 100% muri famiye aho uvuka 100% muri famiye washatsemo 100% ahantu hose ukaba mu nshuti bagagukira ubyibuze ukaba 50 ntibanyurwe ugashaka nabo ngo 100%
mu bukwe bagutumiyemo mu nkajya mu sample noneho ukasha ku mwanya wawe wenyine w'ibyukunda kuko bya bindi twabonye ko ari byo ujyana mu buzima bw'ejo hazaza ndashaka kuba ndi ndinde muri future ndu mucuruzi ariko sinde gicuruzwa so niba ntari ibintu nzacuruza ngiye uzaba ubikora nzaba mfite ubuzima buhagaze gute ahangaye ni gushobora kwitekereza ngo ibintu nkora ese birimo akavuye ese ni gute ngabanye umwanya wanjye muri ibi bintu ibyihutirwa nibi ibidafite umumaro nibi nkeneye gukora kuri uburyo wenda ubuzima bwanjye buhagaze nkeneye kumenya mu mutwe none ndazashyiraho iki nyine ukagenda uri babirikana kose ariko dukeneye to love our own time kandi mubyige mwe mukiri single abagiye kwiga abagiye muri relationship namwe mubirebeho nabari marié mwige kanuka ni gute nabona quiet time yanjye iyi quiet time iragufasha iki iragufasha kwitekereza no kwisuzuma urebe ibyo wicaga ubikore neza urebe ibidafite umumaro ubikuremo urebe ibifite umumaro ubyongeremo imbaraga iki kintu rero cyakabaye kiba mbere yuko njya muri relationship kuko iyo ugeze muri relationship ubutangiye muri dufate wenda muri marriage n'uzi ko umwiha 100% akakuya 100% noneho mwamara kugeramo ugatwara 50% ya partenaire nawe ugagumana 50 noneho muri fiancée ugurumba ugufite 100% ariko wenda afite 25% none muri relationship icumi se kuyimuha umuntu icumi yego kuko nta kintu kikwereka ko mufitanye future rega none se numwa 50 cyangwa 100 akaguhakane niyo handi tubabara iyi time yawe rene andi ugenda ukitekereza ugatekereza n'umubano ufitanye na wa muntu akandi ka kabiri abantu bari muri relation wenda tuzakazaho nka topic yako ibintu byo gufura uha ugomba kuba ubizi ko ugomba kubanza gutekereza yewe abantu benshi bazikora sinye gukunje hungu mwari kumwe kukininde kumba nyine ariko gufuha mureke wenda iyo topic bazayituzanire vuba tuyidebateho ariko gufuha gufuha sesekwa ni shari wagiriye mugenzi wawe kubera ko ari kumwe n'abandi kusaba bigire shari gute none se ufuhira iki mubwire ikintu cyatuma ni ishyari wagiriye abashobora kumutwa yamuhaye umwanya njyewe nawunyima kandi iyo deba mureke tuzane kuri jealousy kuko hano ugomba kubanza kumenya ko there is no jealousy kuko iri muri kintu kimwe gishobora gutandukanya relationship isenya ingo ya isenya relationship kuko niziba zinahagaze mu buryo isenya ubushuti friendship uwo wafuhiye nagongera kumukunda nk'uko mukundaga kandi ugomba kongera kumwizera ariko se iyo tuzayizaho topic yayo ni hehe nanjye ndashaka kuhamenya ngo wenda ndebe ko aho hantu mpamenye nazabwira abantu bakakora pole cyangwa agasirabo bakagira ukuntu bibwira nta hantu mugira namurangura gukora ahantu kandi uyu muntu nta n'ibya mirenge afite ariko mukora ahantu oya njye ni buriya uriya wacyanye uko baziranye cyane bakuranye asira yihunde mukundi yiki yombi jabaka agenda kwa proba abonye ote kawe kofi mse umura none ahanga harimo kofi harimo lunch harimo karabyo n'ururabyo dani yamukunze la première fois mwezi ibirenge no inkweto plito oya yogeje beto za dalira yogeje Yoya mukunza ari muri se. Nyine icyo ndi kuvuga ko ku muhungu we yafashe time yo kubona uwo mukobwa. Yumva ntagashaka kumuruzinga nyine yumva ashaka kwaza. Okay, reka nimwumve bya boyfriend buzz. Boyfriend wanjye biba byiza. Ibibazo biracogora twari tumaze gufatisha tubona ahazaza hacu nubwo we yakomeje kwiga ashaka kaminuza mu buganga kuko twakundanye kuva secondaire akajya ku ishuri akagaruka rimwe bigaceceka ubundi bikabyuka kuko iby'inkundo umva kuko iby'inkundo si ibintu byanjye ubu nari maze gutuza nibwo nari naramuhaye umwanya icyambere n'ibi byo gutsinda wowe uri kuri dan wowe uri kuri boyfriend
ikindi cyakabiri kuri Josephine ngo ntago ibiryo gukunda bimurimo n'ukuvuga n'uyu nguyu wapaze yiwe no kumva ibiga deje namugize pase ntago ari bya nonaha yatubwiraga uko nabyumvise ni by'iminsi yashize runaka ariko ubu ngubu uko bimahagaze we na Pepe ari ibintu bigiye harimo urukundo rwaramaze kuza ngo ibintu byaracurutse Ibi bibazo bari bafitanye kuko urumva mbere ntigeza namumenshoninga yivugiraga Dani. Ariko Dani niwe ari niyo life ubu ngubu. Nyine ariko ashizemo kariya kugira ngo mwumve. Ko hari haratuje ameze neza. Naha natuje ari ibibazo niko byagabanutse. Yes, byaragabanutse. Bivuze ngo harano ari sewe. Ye rero. Hari umuntu mukora ahantu. Sinzi niba kwa Josephine wenda aririye epfo kure. Impanza ariho. Aba bakuranye sibyo nge nkurikije Dan time yamuhaye yabanjara aramwakira atitaye ngo nuwahehe ngo nuwahehe gusa areba ubugore ya yakoresheje donc ari Dan negarashaka umukozi ntabwo ashaka oya arashaka umugore do uzambera umugore nyine kumba yashize Hari ibintu byanyuze Dani, urumva pore, hari ibintu byanyuze Dani, Dani ashaka kumwiyegereza, ajya no kumushakisha, ajya gushaka nimero yiwe, ninde wagushakisha umuntu. Ni kuva ko muri kampani bari bafite umukene ubukene bw'umukozi runaka. Ndibuka ko arantu yabuze, kuki atafashe, cyangwa atari kubwira wenda umusekreteri we ureva ati shaka undi muntu umukozi. Oya, ahubwo se kuki atatekereje gukunda sekreteri? Eh. Agatekereza wa wundi wamwegeje inkweto zikamukora ahantu sibizi noneho yarangiza simukora ku kirenge gasira tuvuge ko ahantu uriya mukobwa akuri kubyumva ibyo bintu pore iri kumviye sene desano risaba noneho noneho ratakwiye ruva and then umuhungu agakora iyo foho yo gushakisha nimero ze agashakisha ukuntu amwiyegereza akamushakira akaza ngo amwegere akihangana ndo akireba bya bintu wa mukobwa nyine byibuze mbega uravuze ngo uyu muhungu umukire yemera gukunda umukobwa wozaga inkweto ze hari ikintu yamubonye kubera yuko ashaka ari kuri ya uriya katumwite pole uwo muhungu wa pole boyfriend ni umuntu twakuranye wi turaziranye kandi uyu nguye ntashaka girlfriend arashaka umugore ibi kandi uriya nubwo bahanye ngo bafite bafashe ngo bafashe ngo icyemezo ngo afite ahantu byahagaze ariko ikintu bihagarara rimwe bikabaho ubundi bakaburana uwo muntu aba uri umukunzi wa muri kumwe and distance c'est rien ngiye mfite experience nyinshi za distance nta uwo muri kumwe n'ukuzi ego ingo yarahari nawe imyaka amaze batabonana uyu nta myaka irimo we yatubwiye icyo gihe ari mu kazi ubwo ngo yari hehe ari kwishyura no kwigoboka yiga ibutari ruhande na Kigali imyaka itatu ariko bafite babonana rimwe na rimwe muri vacances nyine none se bari kubonana buri munsi ntago bivamo n'uyu n'umuhungu na Dani ntago bahura buri munsi ariko ikibazo ntago umuhungu kodibisi Oya ngogo imizi ngo urukundo rwa rufite imizi ye. Urukundo rwawe rufite imizi n'ukuri yesa bitekerezeho. Uyu muntu ni imyumba cine bwoko. Kuko wenda byibuze bahita bubaza la cine. Niba ari imyumba ati wenda byo wanayirye. Ni giti ikaki. Aya. Bitwago ngo pipo. Ya indi mano ka gashora imizi hasasa. Ni yingi yise boyfriend. Eh, biyongi. Kuko urukundo bamenye. Uzwiri abadapfa kwitera ahantu hoze kwera kushora no gusenya. Eh, kuko ikomeye. So bivuze ngo rero i boyfriend yasenya uriya wa yasenya kuko ntabwo tuzi uwo boyfriend ahari na wari wararambagiza umva di azashaka uwo biganye umudokteri biganye we yatubwiye neza ngo kandi umwe ari muri farumasi ari waraterura par example arabizi ko ari waraterura undi azabona uwo bari ku doktora na rimwe bimwe then yifatira oya njye ntabwo nafata Ngire ko cyase uri kure uri hano utangira kwikwidagira ikintu kandi nyamara uri gifite pore burete mbire uri kuma ke uri kunyereka rwa kwa hari kwa nyine yari tayari ku kumpe kunyeringa ke aharahari ndene uri rimwe arahari ngo ubundi ngo ntaboneka no twimagine wenda yo pharmacy Ngumvise mu farmasi zero kuzingana. Ni nyinshi yego. Wagumvise se cyane ngumvise story. Eze bore gwe ryo ushaka ko danakena.
Oya ngo dukundana ariko kameme ariko mfite uwo twakundanye yo kubyo yanyihanganye mu bazo. Kubera iki nta ukunda muri karitsiye? Muri karitsiye nuko ntaramubona munyine ariko nimubona mu nzamukunda. Arahari gore kwe gitabo. Twivugire Josephine. Sibyo. Arahari. Nawe. Hehe. Ndagwerekeza uyu munsi ungire ko na. Gasima. Mbarata kwi. Okay, hagira umumbwira n'undavuye ko nayinda ashakira comment. Erega nibuke ko ntago nashyizeho comment. Nge nasomaga. Nange muze ko mu mwanya nge cyo nabwire nge Josephine bwa nyuma. Sibyo? Na HS twemerewe kukurambagizwa. Twemerewe. Kandi aracyari single? Ee, nta. Kandi papa baracyari murwaje. Kandi papa afite imiti iva muri farumasi. Siko yuhaye umuntu noza ari pourcentage runaka ukura ku wundi ukamuhereza wawe. Yes, of course. Kuko ugirije na gusa. Uya. Ya true. Use wa undi wibutare tumwite butare baze. Oya reka tumwite. It's a boyfriend. Boyfriend. Oya hari umwe ni boyfriend undashaka kuba husband. Ya. Gasira. Nawe tumwite kuba ni. Ushaka kuba ngo ndashaka. The boyfriend and the husband. No. Husband twabonye ko husband ari kubira kwa manitse kwa kuba. Singi bisereka ngwigusomere. Yavuze ngo gusa ntungurwa no kumva ansabye ko namubera inshuti idasanzwe n'ibindi byinshi mpita mubwira ko mfite umukunzi rwose niba ari igitekerezo yaramfiteho cyo kuntereta agisubize aho agikuye nti uko tubanye nk'umukozi n'umukoresha we biranyuze nawe ati umwanya ukoramo niwo nari narageneye uzambera umugore déjà la mitropoja onga gute sekandere kumwanga incuti dasanzwe yemu mugore gute uwo mutipe nyine yabanje kumusaba ose okay niso miza boyfriend umva rizingaye ekande boyfriend acari wa wundi ekande nakazi yitwaje na ucuti bya bindi kwe sibyo uburi kumwe n'umuhungu nta gahunda gufiteho muri abashuti muri abasheri muri kugendana ariko nta future hari ariko arahari uyu nguye abaje gusaba ubushuti undaramubwiye ati ngewe numvaga twaba nk'umukoresha undatari kuyu mwanya nifuza ko wakoramo madamu ni nko kumutereta indirect ngewe nifuza kuzambera umugore ntago ari uko mwanya niko gundi umuhungu aza kugira ngo ndashaka kujya hanze bizagenda gutya na gutya umuntu nshaka gusiga hari ukamubwira uti se washatse umuntu ngo yanumva ari we wahasigara so uzareba abahungu ya gutereta ashaka kukubwira hari umuntu utakubwira direct afite ukuntu azaga kukubwira ngo ukabore nk'umuntu akubwiye ngo numva wambera mama w'abana banje ntakubwiye ngo ndashaka kukugira umugore abana beza ngo abyara abana beza ngo nk'ubu ngo anyemerere ukazambera mama w'abana banje aho ujya kukubwire ngo maremi uyu nawe aramubwiye ati uyu mwanya ntabwo nshaka kukube ko kuba boss wawe nk'umukozi n'umukoresha uyu nawe ugeneye madamu mu byukuri kuba ukora munyemerera dukunda nube madam umukobwa rero oya buri kubigira sex na romantic ariko romantic nta sex irimo pore uri ya nuri muri make ni ngo no reka twanarize story reka twanarize nka tubwire kuntu abyo uko nabyo mbeshe kandi bagasira abashiri hamwe nge numbeshe yeye na kuko yaramaze kumuhakanira amaze kumubwira mu buryo nyine buri direct kumubwira ngo nimba nafite igitekerezo cyo kunereta umukobwa nuko biramutuye ashatse ko kumubwira ngo ahantu ukora nura nahageneye umugore wanjye nura mukugize ute nura muko ufite bishatse uzavamo oya ako pore nawe rero urabikatishije nyamara nibyo bishatse mwabitekereza kubera yuko ari kumukanyisha akazi ari kumwereka ngo oya aha nahageneye Nubwo umuhungu twe ariko se ko wewe batagutere tutereta waretse twebwe batereta tukavuga ariko nanjye nandi kugerageza okay go tubwire wowe utereta nge ntereta ariko umva okay kuko ndi kuvugira mu mwanya boyfriend kugira mu boyfriend ni stavuje uvugire uvugire boyfriend unavugire dan eh okay boyfriend niyo mvugira boyfriend ndamuvugira mvuga ngo nakomeza ibyo akora kuko ubundi akora ibyiza n'ubundi ngende ndemenye nawe uko bimeze narangiza amashuri azashaka amafaranga yubaka urugo ngende bikora
noneho Dani we ntari kwitwaza akazi aho ngo bamaze kwica umuntu kuko anytime tubwe nk'inde muri hajya n'ikibazo kizaba umukobwa azahita pate ne kakazi kawe n'ikintu uko nta rukundo ruri bimeze ruhari so rero Dani nimba yakundiriza aha ugiye natangira azi propose umuntu sibyo reka nge tujye mu rukundo nabonye wa mbere umugore icyo gihe wowe mugore uragenda none mu byubaka utangire biza iyo mizize basi ariko parce que ari kumuntu yarangije ikibazo abayakimubwira ngo uya mfite undi mu boyfriend none nahita mubwira ngo ahantu uri gukora ngo nashyize naho umugore wawe nyine nawe yaramukangishije ngo ndashaka ko tuba umukozi n'umukoresha unati rero nago nshaka kugukoresha ngo pore nangazi kujya ku gutereta tetirimbe imbuga zo ngo bose yatirimba ariko dare kukode oya ariko nawe niko mubigenze n'ukuvuga iyo nuri wanariza urasanga Dani yakunze uyu nguyu ariko abura ikintu nk'umuntu ukoresha undi ari n'umuhungu ufite afite ikibazo cyo kuba open ngo ahita bivuga noneho agaca ahantu indirectement akagukunda akagusaba ubushuti noneho ukahita umufungisha umubwira uti ngewe mfite boyfriend wakahita kwereka ko ashaka kuba wife so urumva niwo kuza uje ubwiye umuntu ngo ngewe uranze ngewe nduge ngewe n'ingyogarara akagaruka akakubwira uti ngewe nkora karere nombyere icyo nda niwo kumubwira ngo icyo ntabwo wabona none se wabuyobora akarere akagari kakakunanira urumva mukangishije boyfriend ati nge mfite boyfriend tube bosi n'umukozi undeti rero uwo mwanya nagushyizemo nawugeneye madamu muri make iyumve nka madamu nago nshaka kuba ka boyfriend nago nshaka kuba ka girlfriend nese kuki ibyo ngibyo nimba yamukunze niyo yamukunze agira ati reka imyaka itatu yabanje arabitekereza aramureba arabanza bireba reba byose uzi kugira ngo umuntu aguku usanze ahantu umuntu mwumva uno mukobwa reka ngo akanukana uyu mukobwa yogeje ibirenge ubukoze umubiri byamutwara iki ahubwo umukobwa yateka igihe time amenye Dani atangira amumenye kuko yamubonaga akamwihisha kandi Dani ni umuntu mwiza yabanje kutubwira karitese ahubwo umukobwa nawe yari atangiye yazivuze yavuze ukuntu bajyaga kuri lunch oya bajyaga kuri lunch bakarya kandi igihe aza akabazanira ibiryo ku kazi n'abandi bakozi bose kandi umuntu nigeze wenda amwegera ngo amubuze amahoro kuko yamuzanye mu kazi yamubonaga na kesiye gusa akabona aragiye na Dani narwo akorera hano ntago hakorera afite nyinshi azana umuntu kubera ko mu kazi ntashaka Dani nawe rero umuntu ushaka kuzana umuntu ngo kubera ko wenda kwishimiye wamwogeje ibirenge akumva amarangamutima amukozeho ntago ashaka kuza ngo agusimbutse yamuza yamuhera hasi kugira ngo amenye imirimo yose azaze kuba manager abizi ahera hasi kuri depo agenda azamuka kandi uko azamuka bamwongera umushahara banza wumve uko azamuka bamwongera umushahara ni ko akora n'inyuma Josephine na ba Jose birangira baye Joe oya nuko aho ngaya tubwiye kuri site ya Dani kuko nyine inkuru niho yarishingiye batubwiye no kuri site ya boyfriend akumva ko nabyo biryoshye gute boyfriend boyfriend barakundanye ku ishuri biga biyoshimi bageze ejo umukobwa buri ubushobozi agira ikibazo cya papa warwaye agira ikibazo cya nago yarahari yari ari ku ishuri none bari baraga kwemera noneho akomeza afasha mama we ajya gukoropa ahantu bakaza bahanduza ageze arambwira ati aho kugira ngo mwongere kuhanduza boyfriend ari ku ishuri aho kugira ngo kuko turavuga ibyanditse aho kugira boyfriend kiri akora anyuzagamo yanyuzagamo no baracyari ku ijuri kuko imyaka itatu boyfriend asigaje indi ibiri bivuze ngo yagiye kwi Maria unagifite ibiri yo kwiga n'igihe cyo gukorera kandi umukobwa yatubwiye ngo arakuze na stage irimo harimo indi myaka itatu nk'itanu ubwo zaba zitegereje kandi nava maze aba muganga ubwo nyine bikura agenda aje gushaka doktora n'ibindi byose kandi aho hantu hose anyura hari abakobwa Hazaza ashaka undi mu doktori mugenzi we nangaje gushaka uwoza ibirenge n'uzurumva yamwikoza
ariko nyine nge ndi kureba wa muzi reka nyine ndi kuvuga nange nange muzini wo muzi wawe reka tushanye boyfriend arahari barakundanye muri bioshem bararangije umwagize amahirwe azamutunda arasigaye uri yahuye n'ibibazo cyakora kubera ko ari abantu bo bavana hamwe akazajya muvugisha kuri telefone rimwe na rimwe kandi rimwe na rimwe bagashwana ubundi bakiyunga umukobwa ajya gushaka akazi ko avuga muri bioshem afite amanota meza kubera ubuzima bivuze ngo uyu mukobwa yari mwiza yarafite ikinyabupfura yarafite uburere yarafite n'igikundiro akaremera arakoropa bizamuka birazamuka ava ku rwego rumwe rwo gukoropa nyirabuja aramwikundira amujyana no mu nzu nini building ndende inyubako indende muri etage hejuru y'umweru n'amakara y'umweru ubwaho ni mwijuru noneho ageze yo aho mwijuru nyine abantu bakazabaza bahanduje kandi akabona kunama ni yagize wende igitege n'umusoma numvaga nari bureke bakaza bahagenda nicara hariya baza gusoza nimugoroba ngakoropa we rero icyo yaraje gukoropa makoropa muhaca arangije kwa kunda bayumva yarushye nta n'ikintu yariye bigeze saa 9 saa 10 amasaha yo gutaha abona hinji yumu tipe ntazi niba ari nyiri building azanye undi muntu uje gushaka niba bahakorera business cyangwa se bahatwara bakatura kimwe muri byo bagiye kwinjira ati mwokabyara ubanze muhana ngo mwakwihanganye nimwanduza ahantu ko mubona saa 9 saa 10 baramuseka bagiye kugira ati buretse gato mwanyemerera nkoza izo bote zanyu ni bote bambara ngo bari twate kwa abenjiniya bari baje kuri site nkoza izo zankweto za site nyine nkahoza ko hanze hari ibyo ndoba cyubaka amazu noneho mukabona kwinjira ikintu nkuramo hano mbona dane ko atari waruje kureba ahubwo yarazanye ureba afite moshayaz cyangwa akaba owner that building areba umuntu umubwira ati we kwanduza aya makaro wiguriye reka nozi inkweto aramubwira ati uzoze okay come nta n'umwe nzi muri no kigashobora kugira icyo kintu rwose kubera guca bugufi atanga bote akuramo bya byondo byahora n'ahanagura buriya n'agatorosho munsi ati nimugende ariko bahanaguye bibakora ku mutima gira neza wigendere you never know aho Imana izagutabarira ntabwo uba uhazi ubwo boyfriend aracyari iruhande wenda sinzi niba ari iruhande rega n'ibyo wahamuhaye no na telefone nta niyo afite wasanga ari n'ahandi biri busogo n'ahandi ntazahariyo n'ubwo namwijyana reka mwijyanire Butare ubwo ari ku ishuri aho ari kurwana n'ikayi na laboratoire nta mwanya abone iyo ubonye zana za stress twahereyeho amubwira ukuntu ibintu bimeze amubwira ati papa aracyarwaye ati sawa ati humura ubwo papa wawe arwaye wenda nindangiza kwiga nkaba docteur nzamuvura nyine ariko azaza yera papa yarapfuye imyaka 5 muri koma rapfure kandi ari farmasiye buretse gato buretse wumve baramwogeje birarangiye barakoze bigeze igihe iyo company hindura company y'abantu bagira bakoropa kandi wahinduye iyo company ishobora kuba dane birashoboka abonye umukobwa mwiza ukora muri iyo company nzamukura hariya ahantu gute reka mbirukane nshaka abandi ariko twara nimero za mama wa mama uziranye na mama wa bibiyo recherche iyo ngiyo yo ubu dane niyacika intege ahamagara mama mama wagasiraba mama wagasiraba ahamagara mama Josephine ati hari umuntu rero wamaye nimero wazihawe na bosi wakoropeshaga Josephine barahamagaye mama barabimubwiye mama bwe baragushaka umuntu runaka undi arambwira ati kora aho nabonye akazi atakahe ati uzaze duhurire kuri peyaje ko gukora ubuntu ati gukora iki ati gukubura mu muhanda kumucisha bugufi ngo hoya ntago nge byashoka mama urabizi uyu muntu uziko nogeje banyanduriza kandi akazi mu byukuri iyo hari ari amakaro baza kuba atandura bari gushaka abakozi bahakoropa bivuze ngo yabonaga amafaranga kuko ahantu yahakoropye iyo haza kuba atandura ntago yari kuyabona niyo mpamvu atagombaga kwinubira akazi n'abahanduje kuko ubundi niba ushaka amafaranga ukoropa
Jusenga abantu banduze ahantu kugira ngo akazi kawe gahore. Kuko umunsi bahagaze bazaguhagarika. So hari ibintu tuvuga ngo mana ngo ugize neza na muro waje ariko ubwo akazi kaba karangiye. Mama wati umva mwana wanje. Niba arashoboye koza munsi ya bot. None ibibabe byo mu mujyi wa Kigali bizakunanira. Genda dore papa ari kwa muganga nirirwe ndwaje barumuna bawe ubuzima nubundi gukoropa mu nzu no mu muhanda ni kimwe. Umukobwa yumviranye ati ntakundi. Ubwo kandi boyfriend acyahamagara amubwiye ati yewe ati noneho rya somo ryitwa turyite nk'ikisi. Psikoloji ikintu nk'icyo. Ati ubwo tugeze ati imitsi noneho ati buyeze ko tujye no gushaka imitsi ku bantu tukayibura. Ibintu nk'ibyo simbizi byo mwiga mu buganga. Psikoloji. Apana psikoloji, impsikoloji, impsiko twigira mu. Kuko ari kwiga ubuganga busanzwe nta na maîtrise irimo. Kandi umuganga ntajya gahagarika. Akomeze pece. Wani boyfriend ashora imizi mu buganga itajya mu rukundo. Ubwo agiye peage Corolla yu mweru. RAD. Nimunyinije nge nakoze mu gisecurity. Umva ariko na. Umukobwa rero ni komanda kabisa. Birangira umuhungu arambwira ati injiramo tugende ati ati ndinjiramo njya heko ambwiye ko nje gukubura hano. Peyaje ko ndahageze umuhanda nka wubona umweyo ko niba ufite muri butu wume njyewe gahunda njye ko ari ugukora mu muhanda. Umuhungu washobora kumbwira ati mu muhanda uko ubona waza mutari muri company injiramo ujya no company. Biriya niko byagenze. Mureke ko ibyondo kuko n'ubundi yahanaguraga ahantu hari mucanga n'ibyondo. Noneho nkutwaye mu ivumbi bitatose. So omwe no gukubura ivumbi no gukubura ibyondo biratandukanye. Biragenda byorohamo. Amutwaye ahantu atire nkuzuye muri no company ibyari ibyondo bibayemo depot muri pharmacy ujye upakira imiti batwaye niko agundi uyikura muri stock ukayizana ukayiteka abantu bakayizana bakayitwara. Abaye umwizerwa wo kujya muri depot. Akoze muri depot bihurirana na biochimie yize agiye azamuka n'abandi bakozi bagenda banamubwiye birangira none banamenye yuko agize kuri poste yo hejuru imwe ikwiriye kuyoborwa na nyiri bwite. Oya ubwo ni nyiri business kuko iyo bari umugore we niwe uba ona. Aramubwiye ati wanyemerera ubwo aho harimo lunch harimo coffee babon aho harimo ururabyo harimo kumwicira ijisho harimo kumureba harimo ijwi rya umeze bon ukazunguza umutwe voice irimo abandi bazari birya ko akonje bana magambo ngo umeze bon ya hata none kazaje umwihisha ko yari amwihishaga aka yagira bajya kurya n'abakozi umve bajya kurya n'abakozi yuko yakimenya ko ari boss bundi nago yari nabyo arazi. Yajya kurya n'abandi bakozi bajya kwishyura akavuga ngo bamaze kwishyura. Bose umwishyura udagukunda akishyurira abantu bose. Kandi yamubwiye ngo baryamane. Nabamubwiye ngo baryamane. Yambwiye ngo ndashaka kumbera inshuti. Undi ati niba ushaka kuntereta. Mfite boyfriend. Excuse me. Icyanshimisha ni uko wagumuka aba bose ngewe nkaba umukozi wawe. Undi ati uwo mwanya ni uwa madamu nyemerera tube inshuti. Umva boyfriend nguyu. Aracyahamagara. Kuko mfite uwo mutima wanjye numva ari we nubwo. Umva. Ari menshi ari muri laboratoire ni bibere. Umva ikibazo afite. None mungira inama ndasoreza ku kadomo kanyuma none mungira inama nabuze icyo mfata n'icyo ndeka ese ndafata boyfriend cyangwa ndafata husband aho uyu muntu murumva atari kunkangisha akazi yamaye ko yanguze uya ntibakuguze kuko wagiye ugiye gukubura mu muhanda uyu munsi uri boss wa depot pharmaceutique cyangwa ndimo kwibeshya uri kwibeshya kuko kuva uyu wo munsi sindari kopfura. Nawe naragaruka gusa nkabona akarabo rimwe kofi yo muri Bourbon mu gitondo cyangwa nkumva ngo tujye kuri lunch hari uwishyuye kibaza niwe cyangwa rase urumbuye boyfriend wawe mu myaka mirongo dufata imyaka secondaire itandatu twongere n'indi itatu imaze mu myaka icyenda nta na rimwe yigeze abikora ubu yakwibwiriza uyu munsi kwishyura lunch se zahurira nabo bari n'abandi banatazi
nibindi nibindi mfite kwagambaniye mu bitekerezo umva ko arimo nibindi atavuze mu bitekerezo ese wakwemera umuntu nta n'igitekerezo na kimwe wigeze umugiraho niwe utarigeze ukanguka amaso ariko bakura rero ibaze kugwicira ijisho nturebe irisigaye rikane so ubu rero abimenye rero ntafungura amaso nta n'igitekerezo na kimwe wigeze umugira ikibazo nuko atigeze yumva ko ashobora gukundwa n'umuhungu ukomeye ufite ubushobozi ugendera muri korora RAD wibona nk'umusekirite ukibona nk'umuntu ukubura wibona nk'umuntu wikorera imizigo wibonye nk'umukozi ariko ntuje kumva ko waba umukoresha kuba utarigeze igira icyo gitekerezo rero babende bangwa Imana ikuru umuntu kucyava ntago bivuze kutakwicarana n'abakomeye kuko umva kandi kabazo gahari mfite uwo mutima wanje kuko mfite uwo mutima wanje numva ari we nubwo nta byamirenge boyfriend aragira ariko aranyura uko aranyibuka akamamagara uko anzirikana no mu bihe ndi ngenyine n'ukuri binkora ahantu hatazwi sinzi cyo gukora pe mu ngira ngo nta wundi muntu wari ukaze oya ahubwo niwe muntu yumva ushora kumwemera n'umuntu ukora kuri hasi ariko kuki utumva ko abakoropesha bakunda n'abakoropa afite niyo mpamvu ari kugomeza kuri ya boyfriend ese kuko niwe yumva bari kuri none ngiye ngiye kuba ikibazo gituma mu mugira inama tugasoza ese aremera akundane na Dan bimariye ajye gukora muri farmasi mu byo yize cyangwa akomeze n'amashuri wenda ajye afasha mapapa we kubona imiti amufashe no gukoza bafite nakazi afashe mama we gutunga abana bo mu rugo n'abandi bose gukurumva ko basa nkaho banakuze cyangwa se ararindira uzava ku ishuri arebe yuko bazaza bagakunda nuko rimwe na rimwe birapfa ubundi bikemera ko bizagumaho muramugiriye na pore kandi atanyamaho no mukobwa kuzi uvuze ngo nawe yageze mu gihe cyagasirabo ayi tatawe umva iruka dahana fungura umutima dahana gasira wewe byakugendekera gutwa dahana icyo nakora ngicyo nakora ni ugufunguka nkareba niba ibyo dahana mbwira ko koko ega dahana musabye ubushuti ikindi amubwiye amukanze ngewe ndo umukozi wawe undambwa atari ku umwanya nago ari umukozi so tuwa kuko ndashaka nyine kandi uwo mwanya ugumemo farmasi nyikwi usigare ibi kwa dana ikindi kuko urumva uyu aracyafite ininyi numva nakwihigiye cyo kugira ngo mbanze menye uwo ari we utinyuke kuba utakimona nka boss umubone nk'inshuti nk'inshuti and then umubwira guhicyo kuko icyo gihe ntarongera kuri kopfura yafunze umunwa Umuhungu nawe yamuhaye space kugira ngo abanze abyakire umuhungu uguha umwanya ya time twavuze ya time management kandi ntaceceka burundu agakomeza kuyohereza utuntu tukwibutsa ko hari oya mujya abantu bafata lunch arahazi dufatenda kuri n'iyo depuri muri commercial hari ahantu hano hafi uzamutemeye ya building y'abaturanyi harimo coffee kami whatever mwajya kurya bakabwira ngo bamaze kwishyura abandi bakobwa bakabyungukira amabakozi rero bazagukwita n'udatuma bongera kwishyura wowe uramusuggesting iki nge ndi kumva yaganira n'umutima wiwe ntabwo najya kurya nk'icyo gasebo yaravuze abanje akagira umutima wese nturi kuvuga hano umutima uri kumubwira revo yumva ko ariyo bangana ntabwo uri kumubwira kuko uyu mukobwa atari kuri uyu mukobwa ntabwo ari kuri revo na boyfriend boyfriend azaza ari doctor atagikeneye afite abandi bakobwa bigana bona barangije kaminuza ariko undi yamukunze agikoze ibyondo hasi akoropa ari umusekirite mbwira urukundo ruri wagukunze ukoropa ukoze inkweto zambaye akaguha uretse gato pore turi kureba urukundo nyine tujye kureba urukundo umuhungu ugukunze mwiganaga sibyo wokarivamo wagakomeza muri university amusukorere ariko mwiganaga wenda ari n'umuhanga akagukunda kuko uri umuhanga kandi agukunda kubera ko ubona ko ushobora kwiga kuko mwese intumbero ni ishuri
noneho nyuma bikanga wowe ukajya gushakisha ubuzima ugahura n'undi muhungu ugukundira kuba ushobora koza munsi y'inkweto ze azambaye akagukunda ashobora kugushyira mu muhanda akagukunda wikorera imizigo akagukunda uri warazamye uri hejuru akakubwira ati noneho icyo uwo mwanya ukoramo numva wambe ubwo ni madame ngemera dukundane wowe urajyaye urajya ko ari wa wundi gutekereza rimwe na rimwe ibikiri mu bitekerezo cya mbere cyatuma boyfriend akunda umukobwa kuri Noreva ariho nuko yiga ibintu bihwanye n'ibyo ari gukoramo azajya akora muri pharmacy imiti tuzatureba ukuntu tubidiringa no kwa muganga something like that ariko iyo uyu muhungu arangiza ari umudokter akaza gakora stage bikarangira akabona ibyangombwa mu rugaga rw'abaganga bakamugira umuyobozi cyangwa w'ibitaro bya Faisal yakunda umukobwa ukubura mu muhanda ukurikiye Dani niwe wamugejeje kuri urwo rwego yari gukunda umukobwa woza munsi ibirenge by'inkweto z'abantu wa mudokteri muramuzi ushobora gukora ikintu nk'icyo ariko Dani we yemeye kumukunda aramuzamura aravuga ati aramurindira aramuzamura imyaka itatu yose nahuti huti urukundo rujye hehe fata decision ya Josephine ni nawe Josephine nafata icyakemezo twavugaga kihe se twavuze ryari kwa mbere twe twavuze icyemezo nenese cyako ne kivuge nona nafata icyemezo Nu, ya mazi giya adani ko afite nama n'amatekereje ni Dani gusa umukobwa nta oya uyu ni umukobwa watwandikiye se Josephine mugira inama ya nyuma nsoze aracya namwereka ko ahari mfite umunota umwe jamaye umunota umwe soze Josephine inama nakugira wa mugaye dukurikije nkuko twumva inkuru watwandikiye ko rimeze ige twumve chance nyinshi ziri kuri Dani ariko impamvu mvuga no kubira yuko nuko mwabanye na boyfriend wawe Ramose nako babanye bakuriye ku ishuri muri secondaire umwe agiye butari cyane nta nubwo agiye nabwagira rero umwanzu ari kuri wowe wenda afite n'umugore gusa arashaka kumuha decision mugira inama y'umwanzuro wawe wazihitiramo Okay, paravuye kwizima. Gasera, ni ntakundi ni decision. Ntakundi. Yamaye ye kubura ndubaye. Ni ngo kuvuga ngo ni ntabyemera ba queen na gasera wa nama. Simbakira. Simbakira pore. Ari kuri côté. Josephine. Pore yaguhaye solution. Wagukunze woza inkweto bazambaye wagukunze wikorera imizigo akakurindira kandi ari ku rwego rwo hejuru Dani yamaze kubona ko yamubera umugore akamunyura kuba biragoye ko umuhungu ufite levinga nakuri yashobora gupfa gukunda umukobwa uri hariya gutya gusa noneho umuntu mwamenyaniye muri mu buzima bubi iyo azamutse aho gasigara wibwe ko ahantu ari kwishura abandi abona biragoye ko nawe amanuka ngo aze kukureba Aya. Gutes. Kadera heri hasi akamu. Ari prayer yifite nabandi bantu kuhande. Kubera iki boyfriend ataba prayer? Erega icyo wongereraho Dani n'uyu kimwongerereho. Mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro Genesis TV yabateguriye. Ciao ciao. Genesis TV. The center of happiness.